Shalom shalom. Bifurije amahoro y'Imana mu byo muri bo byose. Bifurije kugirwa neza n'Imana. Mbaye ikaze mu kiganiro irimfasha ry'umunsi. Muri kumwe na Fulgence Mutabaruka nkuko bisanzwe. Ntwaye ikaze we tubanye rwo bwa mbere kandi nawe twakomeje kubana ndagushimiye ko twakomeje kubana ibiganiro byatambutse. Uyu munsi tugeze ku gice cya 48 kirimfasha ry'umunsi. Turasoma mu gitabo cyo kubara ibice 23 umurongo wa 19. Haravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Tugeze ku gice cya kabiri cy'ijambo twavuganye rivuga ngo Ntajambo Imana ivuga ngo rihere. Ntajambo Imana ivuga ngo rihere. Birashoboka yuko bishoboka yuko wabunyumva hari imirimo Imana yakubwiye kera ariko ujya witegerezwa mu butahari, ntabwo ari Imana twavuganye. Cyane cyane ko twabonye ni Imana ivuze ijambo ku buzima bwawe rirakugerageza. Imana ivuze ijambo ryawe ku buzima bwawe rirakugerageza. Hari gihe usanga umuntu ari kugeragezwa n'ijambo Imana yamuvuzeho. Hanyuma hano biratubwiye ngo Imana ntabwo ari umuntu ngo ibeshye kandi nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze. Hanyuma bavuga ngo ibyo yavuze, ibyo yavuganye n'ubwoko bwayo, ibyo yakubwiye inyuze mu bahanuzi, ibyo yakubwiye binyuze mu iyerekwa, ibyo yakubwiye binyuze mu gusoma Bibiliya Imana ikavugana nawe, ibyo yavuze binyuze mu ijwi, ibyo yavuze mu buryo ubwo ari bwo bwose ntizabisohoza cyangwa se no gukora ntizabikora. Hangari wakabazo ngo ibyo yavuye mu kanwa kayo no kubisohoza ntizabisohoza. Reka nkubwire ngo Imana ntabwo ivuga amasigara cyicaro, ntabwo ibyivuze bihera. Ubwayo yavuze niyo ibishyira mu bikorwa. Haleluya. Kandi yerira kubishyira mu bikorwa ntawe bibaza mu Mana ngo ubikoze nabi, ngo ubikore ntabwo ari wagomba kubikorera. Ubwayo nirobanura ku butoni. Igirira neza ubishaka kugirira neza. Ijambo ryarambwiye mu gitabo cya mbere cya Samweli ngo Imana yacu irica igakiza, irakenesha igakiza, ishyira ikuzimu igakurayo, ikura abatindi ku cyavu ikabishazanya n'ibikomangoma. Mu yandi magambo, ishigambire gukora n'ikikoze ntawe ushobora kuyibuza, ntawe ushobora kuyihagarika, ntawe ushobora kuvuga ngo uriya ntumugirire neza, ngo uriya ntumukorere ibi ngibi, kuko ntibagisha inama, ikora ibyo ishaka mu gihe cyayo. Nta muntu uvuguruza Imana. Hanyuma ngo ibyo yavuze, ibyavuye mu kanwa kayo no kubisohoza ntizabisohoza. Muri iki gice cya 48 ndimo ndakubwira ngo nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere. Icyo Imana yavuze uko byagenda kose kizasohora. Haleluya. Imana yavuze nubwo waca mu bikomeye, Imana yavuze nubwo waca mu ntambara z'urudaca, Imana yavuze nubwo abantu bakurwanya, Imana yavuze nubwo Satani yakurwanya, Imana yavuze nubwo abagome baguhagurukira, Imana yavuze nubwo bakugambanira, Imana yavuze nubwo bakirwanya bazakizira. Imana yavuze ku buzima bwawe ntawe uzarihagarika. Ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe rizasohora kuko ari nta jambo na rimwe. Haleluya, haleluya. Nta jambo na rimwe rizatakara mu byo Imana yavuze, mu byo Imana yavuze ku buzima bwawe nta jambo na rimwe. Reka mvuge ngo habe na rimwe mu byo Imana yavuze ritazasohora ku buzima bwawe. Reka kandi mbibuze yuko ijambo ry'Imana avuga muri Yeremiya, haleluya, haleluya, igice cya 12:12 aba ngo maze Uwiteka arambwira ati waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo risohore.
Haleluya. Reka mbabwire cya kabiri. Imana irinda ijambo ryayo. Haleluya. Hanyuma kugira ngo irisoze, ariko tuvuze kurinda ijambo, si ukurinda ijambo gusa, ahubwo irinda ijambo ikarinda n'uwo yarivuzeho. Yivuze ngo nzagirira neza Fulgence, iryo jambo irarinda, ariko kandi kuko umugererwa bikorwa ari njyewe Fulgence, nanjye ikandinda kugeza igihe ijambo yavugiye ku buzima bwanjye risohoye. Turi ku ijambo ravuga ngo Ntajambo Imana ivuga ngo rihere. Ntajambo Imana ivuga ngo rihere. Reka mubwire ngo hagarara kigabo, witegereze, urindire, Imana izakugirira neza, Imana izagutabara. Ntabwo ari urwego gusuriho, uzagera ku rundi rwego, ntabwo uzahorurira. Haleluya. Hari ijambo Imana avuze ku buzima bwawe, kandi iyo jambo izarisohoza. Imana umunsi umwe izagutangaza, umunsi umwe uzatangara, ubwo uzaba wicaye ahantu uyu munsi hano udatekereza, umunsi umwe uzatangara, ubwo Imana izaba ikugejeje ku rwego udatekereza, umunsi umwe uzatangara, ubwo Imana izaba yahinduye amateka, umunsi umwe Imana izakora igitangaza ku buzima bwawe. Reka ngusengere. Nsengere mwene Data, mugire neza muri byose, mutegereze kurindira, kuko utubwiye neza yuko hari ijambo wavuze ku buzima bwe uzasoza. Katubonye yuko ari nta jambo na rimwe uvuga ngo rihere. Tugushimiye yuko uvuga ijambo ku buzima bw'ubwoko bwawe ukarisoza. Risohoreze mwene Data, aburi neza yawe mu izina rya Yesu. Amina. Shalom, shalom.